Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo aho muherereye hose. Ubu n'imbabazi ze bibane namwe. Ubu n'ubw'igikorwaho bubane namwe. Baturuka ku Mana Data twese isoko y'ubuzima n'ibiriho byose. Nawe ndagusengeye kugira ngo nibyo koko wuzuzwe ugere ku kuzura kose kubumana awamagariwe kandi washyizwe intumbero y'Imana n'inzozi z'Imana ngo zibe impamo kubwo kuzamuka k'ubuzima bwawe no guhinduka icyo yakugize cyose izo z'Imana zose zikaba zuzuye ngo uyishurirwe ko wowe uri intumbero y'Imana kandi rwose kumpinduka iguhindura kuva mu kuba umuntu usanzwe ugahinduka ishusho y'icyo yo ubwayibona nawe ukabyibonaho n'izina rya Yesu Kristo n'izina rya Yesu Kristo dushimye Data wa twese iteka ryose kubw'ineza y'ubushake bwe mbabazi ze zitarondoreka urukundo rwe rutagira ikigombero n'ubuntu bugeretse ku bundi iteka ryose gufata umwanya wo gutekereza cyane ku rukundo rwakunzwe rutagira akagero ngezaho uwe ubwe adupfiriye ubwoko bw'urupfu rero yapfuye tumaze igihe tugerageza kubona n'icyo rwabyaye n'umusaruro bifite twabonye ubumwe bw'umubiri aho umubiri wose wubakwa ukagirwa umwe ariko ibyo byose bikaba ingaruka nziza z'umusaraba. Umusaraba wazanye ingaruka nziza kuri twebwe, wazanye ingaruka nziza ku bantu. Kunyokomuntu ni umusaruro ukomeye cyane waturutse mu rupfu rwa Yesu. Rero muri Yohana ibice 12 ku murongo wa 33 ariho twatambikiye kugira ngo dushobore gusobanura byinshi bijyanye nibyaturutse ku musaraba n'ubwoko bw'urupfu Yesu yapfuye ku mwanditsi yaratubwiye ngo ibyo yabivugiye kugeza kugaragaza urupfu yendaga gupfa urwarirwo biragaragara ko hari ubwoko bw'urupfu yagombaga gupfa ni narwo twagerageje gusobanura ntiturasoza kurusobanura ariko ndagira ngo nongere mbyibutse ko turi kureba ubwoko bw'urupfu yapfuye n'icyo rwakoze kubera ko rutandukanye n'izindi mpfu zose zabayeho ziriho cyangwa zizabaho urupfu nyarwo rw'ukuri urupfu rwari ruriho rwari ikibazo ku bantu Yesu yararupfuye kandi twabonye ko gupfa kwe kwagombaga kugira guhitana urwo rupfu rwashyizweho cyangwa rwabayeho kubw'umuntu umwe kandi umuntu wa mbere tubona yuko ari ubwoko bw'urupfu Yesu yapfuye aba batekerezaga yuko Yesu atagomba gupfa bamwe muri bo kuko nko ku murongo wa 34 w'igitabo wo mu gice cya Yohana umurongo wa 34 ubwo turi mu gice cya 12
haravuga ngo rubanda baramusubiza bati twumvise mu mategeko ko Kristo azagumaho iteka ryose. None ni iki gitumye uvuga ngo umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa? Ese uwo mwana w'umuntu ni inde nyine? Nibyo koko, nibyo koko mu byahanuwe byavugaga ko Kristo azagumaho byerekanaga yuko agomba kurama, byavugaga ko agomba kurama akabaho agakomeza. Ariko kandi icyo batumvaga ni uburyo ese arapfa narangiza aramate, azagumaho ate? Icyo rero nicyo bagombaga gusobanukirwa. Yesaya mu gice cya 53 yari yarahanuye iby'uwo ngo yuko azarama. Uwe abivuga gutya mu magambo ye mu gice cya 53 murongo wa 10 agira ati ariko Uwiteka yishimiye kumushenjagura, yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha, azabona urubyaro azarama. Ubwo Uwiteka asha ibyo Uwiteka ashaka bizasohozwa neza no kuboko. So mu buhanuzi bumvaga azarama, kandi koko nicyo gituma hano aba bantu bavuze batari kose ko twumvishe byavugaga yuko uhitwa Mesiya Kristo azagumaho iteka. None wowe upfuye ute? Upfuye ute? Ukuri kuri ngo niyo mpamvu batumvaga ubwoko rw'urupfu yaragiye gupfa. Ubo bumvaga ko urupfu yaragiye gupfa ari rwa rupfu n'ubundi abantu bapfaga bakaba bagiye burundu. Ntibari bazi ko urupfu rwe yagomba kurupfa kubw'intego kandi nyuma y'iminsi itatakazuka. Ndetse bivuga bigaragara ko hari intego rero y'urwo rupfu, hari icyo yaragiye gukora muri iyo minsi itatu kubijyanye n'urupfu. So kubw'ibyo Yesu Kristo ese uyu munsi wa none ariho? Ariho, ko ku munsi wa gatatu yarazutse aranabiyereka. Dufite ibihamya yuko yabiyeretse yewe kugera no kuri bene data 500. Abantu bahagije ubwinshi kuba koko bigaragara yuko Yesu koko yapfuye yaranze akazuka. Iki rero ndi kukivugira ko hari ubuhanuzi bwerekanaga mu isezerano rya kera ko uyu nguyu azapfa yarangiza akazuka. Niho bwavugaga bati bwavugaga yuko azarama. Noneho uko kurama niko nageza guhuza n'uko nguko babonaga bumvisha avuze ati ngiye gupfa. Ese kuko yaragiye gupfa hanyuma kandi bigahura bite no kurama? Yesu yerekanaga icya mbere, harimo ibintu bibiri. Icya mbere yerekanaga yuko urupfu azaba agiye gupfa, ibi byavugaga ko urupfu Yesu yaragiye gupfa rwari urupfu rutari urupfu rusanzwe, ahubwo rwari urupfu rufite intego rwo guhitana urupfu. Kandi ni ibihamya, nuko nabivuze, ni ibihamya birahari by'uko Yesu yazutse. Icyo ubwacyo rero kikaba icya mbere ko azarama nk'uko umuhanuzi yabivugaga. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, nanone muri uko kuzuka ntabwo yagomba kuzuka ngo akomeze agendane nabo mu buryo bw'umubiri, ahubwo yivanze n'abera, yabaye umwe natwe, yabaye ube n'abizera. Nguko uko nanone yari kuramira mu bizera, bivuze ko uyu munsi wa none Kristo ariho, ariko kandi ari mu itorero, ari mitima yacu, ari muri twebwe. Icyo ubwacyo ni igihamya cy'uko Yesu yagombaga kurama. Suba abahanuzi rero ibyo bahanuraga byari ukuri, bitegereza urumva Yesaya bireberaga kuri akavuga ati azabona. In fact abivuga neza ko avuga ngo ariko Uwiteka yishimiye kumusheshagura, yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaho icyo gitambo h'igitambo cyo gukuraho ibyaha, azabona urubyaro azarama. So urumva abanza ijambo ryitwa azabona urubyaro azarama. Ibi bivuze ngo kubona urubyaro bifite aho bihuriye no kurama. Kubona urubyaro rero yavugaga ko nabona urubyaro, urwo rubyaro rwari abagombaga gukomoka mu rupfu rwe cyangwa abagombaga kuba ingaruka z'urupfu rwe. Noneho muri urwo rubyaro ntihazaramira nanone, uri kubibona? Ari kwerekana ko muri urwo rubyaro arimo azaramira, kuko azaba afite abana kandi abo bana azaba barimo, kuko kugira ngo baba abana agomba kuba ari umwe nabo.
Iki rero ni kimwe mu bihamya byerekana ubwoko bw'urupfu Yesu yapfuye yendaga gupfa icyo gihe ababwira yerekanaga ko ari urupfu nyamara ruzatumarama. Tekereza nawe urupfu rutumurama, urupfu rutuma ukomeza. Ubundi se urupfu rutuma umuntu arama agakomeza kubaho, cyangwa urupfu rushyiraho iherezo ry'umuntu? Nyamara avuga yuko yashenjaguwe, hagaragaza ko yapfuye, hagaragaza yuko ariko muri uko gupfa aribwo yabonye urubyaro. Noneho kandi tukagaragaza ko muri uko gupfa ngo aribwo azarama. Muri kubona ibitangaza biri kuba muri uru rupfu, kurama bitewe n'ubwoko bw'urupfu apfuye. So ni urupfu rwagombaga kubyara ibyaremwe bishya, ikiremwa gishya. Ni urupfu rwagomba kubyara abantu bashya mu kwivanga nabo. Ni urupfu rwagomba gushyiraho inyoko muntu nshya itandukanijwe n'iya mbere, kubera ko iyo yagomba gukomoka muri karavuze ngo azabona urubyaro. Ndetse iyo ukomeje ubona ko ari ibyaturutse mu bise by'amaraso bivuze mu rupfu. Iki rero ni ikintu gikomeye cyane dukwiye kumva. Iki nacyo kirahamya ubwoko bw'urupfu yagombaga gupfa. So rubanda rero bamubaza bati twumvise mu mategeko ko Kristo azaguma iteka ryose. Nibyo, ntibibeshyaga. Of course nabyo bihura n'ubwoko bw'urupfu yendaga gupfa. Urumva rero umwanditsi avuze ubwoko bw'urupfu yendaga gupfa bo bumvise noneho ko apfuye birangiye nk'abandi bose. Nyamara yatinze ku ijambo rivuga ubwoko bw'urupfu yendaga gupfa ntibwari gutuma ashiraho, ahubwo rwari gutuma arama. None nicyo gitumye bambaza bati none ni iki gitumye uvuga ngo umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa? Bo bumvaga kumanikwa kwe birangiye, nyamara siko byari bimeze. Ese uwo mwana w'umuntu ni inde nyine? Ntibumvaga ko ari Kristo Yesu, ntibumvaga ko ari uwo Yesu. Maze murebe ku murongo wa 35, Yesu arababwira ati hasigaye umwanya muto umucyo ukira muri mwe, umucyo ukira muri mwe. Nimugende mugifite umucyo butabiriraho mukiri mu nzira, kuko ugenda mwijima atamenya iyo ajya. Icyo yavugaga ati oh my god, igiye kirageze ubu ngubu ngo mugende mugifite umucyo. Ubwo mugende mugifite umucyo yarimo avuga ati nkiriho ngisobanura ibi, mukeneye rwose ibi bintu kubyumva, kuko nimutabyumva nyuma yaho muzarushaho kutabyumva. Mukeneye kubyumva ko icyo ndi kuvuga ari igikorwa kigiye gukorwa ubu, ariko kandi kizakomeza. Kuki? Kubw'ubwoko nyine bw'urupfu yari agiye gupfa, bwari urupfu rutuma akomeza kubaho. Arabitegeza aravuga ati mwebwe birasa nkaho, kuko aravuga ngo hasigaye umwanya muto umucyo ukiri kumwe nawe. Ubwo yarivugaga aravuga ati dore ndi kumwe nawe, mu buryo bw'umubiri. Nimugende mugifite umucyo utabiriraho mukiri mu nzira. Ubwo mu nzira yo gusobanukirwa avuga ati nimwihute musingire icyo ibi bintu byose bisobanuye. Mu by'ukuri mu mwanya muto nima mutakimbona mu buryo bw'umubiri, muvuge mutareba murushaho kuhita muzimira, aribyo arita kwira cyangwa umwijima. Noneho umuntu uri mwijima ntamenye yajya. Mbese ari kubabwira ati ibyo muri kubona hano ni ibintu bitari iby'umubiri gusa, ahubwo ni ibintu by'umwuka bitangaje. Nimuyishurirwe kandi musingire ko ubwoko bw'urupfu ngiye gupfa atari ubwoko bw'urupfu rusanzwe, kandi musingire ko nzagumaho, nubwo ntazagumaho mu buryo bw'umubiri mumbona, ariko nzagumaho. Ariko nimuba mubitekereza mu buryo bw'umubiri gusa, bwacya mukabona nimuri kumbona nyamara ndiho, ibyo bintu bizatuma murushaho kwijima, muzarushaho kujya mu mwijima kutamenya, muzarushaho gucanganyikirwa mu yandi magambo. Ndagira ngo wumve iki Yesu ari kuvuga ati icyo urupfu rwanjye rugiye gukora kizaba urujijo kuri mwebwe mukibitekereza gutyo, kuko urupfu rwanjye rukwiye kuba igisubizo n'agakiza ku bantu bose. Namwe muri so mugendere rero mu mucyo, muhishurirwa aya makuru. Mucyo ni ukuri, umucyo ni amakuru, umucyo ni ugusobanukirwa. So yababwira muhishurirwe ibyo ndi kubabwira ubu ngubu, kubera ko niba mutari kubyumva uko ndi kubabwira gutya kandi turi kumwe mundeba, ese ni impindura forme, ni impindura ishusho nkajya mu rundi rwego rw'ubwiza, byo muzabyumva. Aha
cyari gihamye cy'uko urupfu yari agiye gupfa rwagombaga gutuma ahindura forme agakomeza akabaho mu bundi buryo, ariko kuri kuko ari muri twebwe binashoboka, binatuma bishoboka ko twubakwa nawe. Ubwoko bw'urupfu Yesu yapfuye ni urupfu rudasanzwe kandi rw'umugisha rutuma arama. Shalom, shalom. Urukundo rurusha byose imbaraga.